waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe inama cyangwa ibindi birori bitandukanye gana Inzozi Park ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakira no bwuzu muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka dekorasiyo somezasiyo kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye tunataga serivisi ya food catering ahariho hose izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi Inzozi Park dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Merez Inzozi Park duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 932. Waba wifuza kuzamura YouTube channel yawe cyangwa izindi mbuga nkoranyambaga nka Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, Spotify, LinkedIn, Snapchat ndetse n'izindi nyinshi? Vibandband.com nicyo gisubizo. Fungura account kuri Vibandband.com maze uryoherwe n'ibyiza byayo. Ukeneye ibindi bisobanuro bariza kuri telefone ngendanwa 0787 9716 0 7. Vibandband.com isi kubere nk'umudugudu. Amaze imyaka 16 yose ndi ngenyine mbana n'abana banjye bonyine. Murashaka nkora iki kujya mu mba ntezeze mwe bw'urubanda? Mukunde musabe ko dukundana bingore. Ariko mwebwe ubwanyu abasore bigire mu bamama bakuze kuko nibo bazi gutanga ubukundo, nibo bazi kwita ku bahungu. Kuna kipindi kiba kinafika, yani sina hata chupi. Chupi yenyewe imekatika. Ingero nyinshi zirahari. Hari perezida w'u Faransa. Komeza umurongore ubane n'umugore wawe umukunde nawe ugukunde. Uyu munsi nibwo ndi kubona neza. What is love? Ntabwo nari nkwiteze kukubona muri aya masaha. Agira ngo mutungure nyine. Murakoze nyine, urakoze kuntu. Bimeze gute se konje kumereye gute? Anasohotse, ubu mbese ubuzima bumeze neza. Ariko wibuka ko igiye no kurangira. Ndabizi, ariko ndi kubyibuka nibuka ka kazi nongeye kugaruka mu mva. Kubera. Ntawe ugishaka gukora. Murakora ijambo ry'Imana riravuga ngo udakora ntakari. Rwose wahembwa utakoze. Gusa nyine hari igihe cyo natwe tuba dufite abakiriya benshi, ni uko tubabuze twaba twahomba. Ariko hari igihe tuba dufite abakiriya nanjye ubwanjye nkavuga ati ngo bakoze muri gukorera ukuri. Ariko bajye bahora baza ko iyo baje nyine amafaranga yabonetse uri umwana mwiza. Urashatse kubanza nta mafaranga ufite mba afite umushinga. Urabizi ukuntu ukariye. Buriya turagutinya. Erega amafaranga ashaka atera akanyamuneza, jya ubyihorera. Icyo ukora cyo. Uri kubyitegura gute se kujya gukorana n'umuntu na bosi wawe bana nyokuje? Nawe urakaze noneho inama mba ariko nje no kukureba. Ujya se uri kubihuriza rero uje kundeba kubera iki? Ni ukuri nje gusaba imbabazi kugira ngo bosi tuzongere guhura. Nta kibazo gihari. Imbabazi se zigikana. Nta ni ukuri narafashije cyane, narakubangamiye, na Bruno ndamubangamira. Nyine ntabwo nitwaye neza. Ndi ku ruhande rwanjye rwose nta kintu byari bimbangamiye kuko ndakumenyereye umutima twawe n'abakozi. Njye nta kintu byari bimbangamiye. Ariko buri na we pe baramubangamiye kuko yambwiye ko ukuntu wamwitwaragaho ntabwo byigeze bimushimisha. Yawe cyangwa ya banki uratanze kredi muri iyi nzu? Iyi nzu ni iyande? Njye nakubwiye ngo uriya mukobwa simushaka muri iyi nzu. N'ayo mafaranga se ashaka kwishyura yihorera. Kandi nta n'andi magambo mfite. Halo, umva. Ahubwo tujye ku kibuga cy'indege. Nakosheye. Araje. Ni amafaranga araje, ari ikindi z'ubundi. Araje nyine. Ntese si amafaranga, ubu se mbana nawe iriyange turayo? Mbana nayo? Amafaranga naze, araje reka azatwishyurire. Ahubwo ubu. Witoze, uburyo ujye kunyuza ibirenge. Urandeba iki? Umugore wawe yapakiye amafaranga yari yatwaye, umugabo wanjye agiye kuza ayishyure, ubwo wige no kumbwira mu ijwi ryoroheje kuko iyi nzu yadatangiye kuyigura, ngiye kuyicungura.
uzana amakano nakeneye nturumbura hanze. Umuntu wakumva ushaka gusuzugura musaza wawe gute? Urisuzuguza bro. Ibaza ukina igihinde na tete yarangiza akaba yakumenyereye ugatinyuka mu kanwa kawe ukambwira ngo ushobora kuzamugira ute nta soni. Ariko kubona nirimo umubwira ngo areke barakwa wagiye mu migino ukajya kurangura nibe kufata byakunaniye akorona yabagira ngo uyu n'umusazi ntago ari gusa. Ese ngibi ko nicaye aha buri wambo nta hari umugabo ninjiza aha? Ibyo se ubundi birakureba bitandeba se kuri jomba naka soni nta kibazo. Usaniriya mwanda nake igisubizo kizaboneka yatwize. Ariko noneho uyu mugabo reka nanjye ngo umugabo yatwize mbese uri kunteguza nushaka kuzarimo kubita umujugujugu kazi yako aho gutegure ambara nizi tujye kwakira umutwaro aho njya urajyayo Jeff urajyayo aho najya mu izina ry'Imana ntabwo najya nanakubwiza ukuri ko ntabwo najya Jeff n'uriya mugabo sinjira no kumubona mu maso yanjye ahubwo hehe nibi nabaye byiza rwose wareba n'ahandi hantu mujyana n'umugeze muri iyi nzu hehe hehe nawe ya gusobanura urukundo nyine biragoye biragoye nose urukundo n'imibare ni imyaka n'iki nyine nawe nyine mu Rwanda reka hariho mvuga kuko n'ubundi biragoye ko umuntu umukobwa mukuru cyangwa wenda umumama mukuru yakundana n'umuhungu aruta nyine biragoye kubyakira muri sosiyete kugira ngo abantu babyakire bibone nyine ko ari ibintu biba n'abakozi biba ari byo biba bigoye suje neza cyane ngo muri sosiyete kubyakira njye rero ntabwo mbereyeho undi muntu nabyo mukanaza ndi kukubwira ubuzima bwanjye ndeba ibyanjye ntabwo nshaka kwinjira mu byundi rero bisobanuye ngo iyo sosiyete ntabwo njye nyibereyeho ahubwo njye ndiho nka Karine ugomba gukora ibyo ashaka agakora n'ibimushimisha ntabwo ngukunda ubwo waramukunze koko oya kuba gukunda byo ndamukunda sinibanga kandi ikindi ibyo abantu bavuga nta kintu njye bimbwiye kereka ari Bruno ubifiteho ikibazo cyangwa se wenda naba narafurishije Bruno kugira ngo ankunde cyangwa hari ikindi kintu nakoze kugira ngo Bruno ankunde aho byaba biteye ikibazo byaba nabyita ko byaba ari n'amahano ariko niba umuntu yarambonye akabona yankunda akabona yaba fiyeri yo kumva ko ari umukunzi wanjye kisenge namwe mu rukundo kandi ndufite nabaja rero mbikana nyine ariko ayo magambo sasa ugiye gushyiraho niyo azatuma ntangire kuduteranya amabuja ndabona ndagukunda ndakuba ariko nyine ntengiye kukubaza akandi kantu kabi si buriya ko bimu ni mutoya urantu ugitekereza ko wenda yajya aca hirya nyine akagira nk'abandi b'abakobwa batoya bari mu kigero kimwe ntabwo ibyo bintu biramutse bibaye byakubangamira amabuja mva nkubwire rero abe Bruno cyangwa se undi mugabo mukuru kuko n'abagabo baremwe harimo umwirere niyo mpamvu ko byanze bikunze ntiyabura kurarikira ntiyabura no kubitekereza abiguyemo simbimenye si ikibazo ariko abiguyemo nkabimenya byaba ikibazo ikindi umugore ube mukuru ube mutoya nkawe ube umwana se tubyite mu myaka 18 igihe cyose uzakundana n'umuntu utifitiye icyizere kumva ko azaguca inyuma byanze bikunze azabikora ariko niwigirira icyizere uzakora ibituma agumana nawe aho kugira ukora ibituma guhunga ubirimo neza kabisa mpoye ntagaruka uba mu bintu ntabwo nzakumenera sharinda byihorere ugukundana niba Bruno ari ryo geno ryanjye Imana yangeneye tuzakundana bigende neza kandi niba atari iryo geno azagenda nk'uko n'abandi bagiye baza bakagenda kubera yuko ntabwo njye kuba nkakundanye na Bruno bwa mbere nk'uko Bruno nawe atari njye wenda akundanye nawe bwa mbere nanone byo ni byo naho ubundi ibuka ko konje ugiye kurangira amusakara agaciyemo kuko yasigara kandi kandi njyewe njye narakumenyereye reba ukuntu wa mukozi wa mbere yagiye kubera ubusutwa bwawe ahubwo reka mubaze rimwe narabugabanyije
wereka nkubaze ubundi iyo utari kuvuga uba wumva arakaduka ariko kukorogoshora mu mugongo cyangwa uba wumva umukanwa ahagaze oya oya simbyo mabuja nawe urankomerekeje ntabwo mukomerekeje mbabaye noya mabuja rigamba numva ari ukuganira nyine njyewe ntabwo mba ndi kubyumva nk'uko mwebwe muba muri kubyumva wowe wumva ari ukuganira hari igihe mba ari ukuganira reka tuve muri ibyo waje duhugira mu bugambo budashira nangira mwakiriza ngira icyo mwakiriza shamabuja kubise ko ntajya ngo urase muhamye ibihari nta kibazo niba se hari byinshi byose mbiterurire rimwe mbikoze zana amataji fanta icyayi byose mbitere kangaha waraturwara inzoka oya nta nzoka ndahitamo nyine icyo ndi bukundi icyo amaso angira iwurebe akabona icyo banezerewe oya hitamo wingora wenda si ubundi mwampa amazi navuye mu rugo nta mazi meye kandi ni ukuri amazi ugiye kuyabonye ko nagiye kuyitaye ntikunywa amazi gusa kugira ngo nyine azarwara umuhungu uri kugutereta cyangwa se ushaka gutega umutego ngo azawugwe reka nkuzanireje iyi nta kibazo mabuja Linda, kuri mubwire. Ufitiye amakuru ashyushye akongerwamo ka kazi? Narakwiyama. Oya. Iki kandi ko twabirangije? Urambaze iki kandi? Ntabwo twabirangije, ubwo nzi ko bya bindi wambwiraga cyagiye ari byo. Mbonye nkiri urwa mbere ushaka kongera kungarura muri ibyo ngibyo reka cyagiye nta nubwo nakongera no kubivuga buriya rero nyine nanjye nari naramenya impamvu wabimbazaga warayimenye se kagira inkuru tantiye mbabarira ngiye ibyo bintu nakubwiye ko ntakishaka kubyumva sibyo ibyo byanjye ahubwo reka nkubwire sibyo ndaguha amafaranga nanjye rero buri kundeba gutya impamvu najyaga nzara nakunze burimo rero ndashaka kuguha akazi niba koko ushaka amafaranga ndaguha umuti uzamere Bruno urumva nanjye nkunda ibyo nzabigukorera nta kibazo nzanagwa n'amafaranga menshi wabishobora umuti w'iki urakagore igikoko umuti wo kumuha kugira ngo ankunde warangiza ngo baguhe amafaranga kowe nzajya nguha amakuru y'ibintu byanga nyine bya Bruno mama ibyo ntago mbikeneye kuko ibyo nabishakaga mbere kandi narabyimenye icyo nashoboraga cyari cyo ngicyo kandi niba wumva utabishoboye ntuzongere kunereza se mu mpagari nabikora se ariko amafaranga ushatse wanyongera nde bakubwira n'ibindi bintu bijya bibera hano nakubwiye n'ubu nyine udashoboye kubikora ngo uca kuvugana nawe singana nawe sindi ku rwego rumwe nawe komeza akazi kawe ko mu rugo uzagapfira Nako ufite rongo muri Amerika. Gusa kuhana si guhura n'ibizungu gusa ni uzi kujya ngo uzabone wenda ikarite nkuyemo. Kugira ngo ni umwirabura. Hari ikibazo kabisa very dangerous. By the way, nubwo nishimye kabisa ko ngarutse mu rugo kandi ko umuntu w'umugore wanjye arimo arafaye cyane kabisa. Bofre, mbona usemeye kutavuga ameze bite? Sarato, ntarengwa. Nakuzana ari kumweto nzazi imana sinzi nimba ziba gukwira ariko mutiriye ikindi cyane hano bwato kabisa bwato gusa iyo abantu yaratamiye kugira ngo ni Titanic ahari uretse kwereka ibintu by'imana ntabwo biba bari ngombwa wowe nizi gukwira bari amahirwe kwereka impano burya mu gihe abana bakiri bato urabyirengagije se uzambara inkweto zariye indege cyane ni 2013 ndabona mwenda kwibaruka uravuga indasi izi ni pizza zo muri Amerika kuko nta bindi turya ni amapizza amagi by'imigati n'amabredi menshi cyane muzabyara mukurikirana humura nawe ndabona utorohewe nawe yarariye wowe kido ni kinini nkihita ubureba rero aratamiye musaza kwibaruka iyi ni kinigi kabisa iyi ni pizza amapizza zo turazirya turazirya rwose pe cyane pizza kinigi biragaragara mibayiroti yanjye cyakora bivuga ngo ni byo ntabwo abeshya
kuko yaraturiye ibintu by'amakoro y'iro bipondezi ni bya koro y'iro ngo ni mu kwe kinyarwanda Yeah, Wakubwiye ngo umpeke wambashe. Ndetse no kuguheka. No kugutera nta bishobora. Ese utakuriye ushe. Uje kubiretse buretse gatoya yo guhambirana. Cyo kuki wahambiranije. Nanga ko bimora mu maso. Macaroni ngo ni macaroni hajya ni vinyete ni beke. Arambore inyuma. Barambore gute uko nguko. Macaroni vira hajya ni beke bivuga. Lutano passei a macarona. Breno. Oui. É ali no nome. Calibre agora a mish. Vixe segundo. Segundo mish. Na contra o goisha na tinha na goisha. Bando gire com segundo o ali de karate. Quem liga karate se? Ok, quando eu bati a cara ter já vi a gente vai correr tá nego me vai vir tanto que box boxes é mano eu conheci o tio não sinto a na vida já disse dinja que é box sharp aí quando eu olhei faz um negarinho nem podia tanga já conheci carinho não usam de boca porque é muito que anjei não é nãoje na água eu conde dei ariko nyine ngo arifashura muniga wari umuhoye ikimanyi mupfike bigira nyine aho rakarukana n'umuntu basi niwe waranize rindo ubwo ngewe umuntu uzani guko bizaba bimeze ariko nokageranya ibintu bidashobora nyine mwapfuye rinda nageze no kwisije yo kumuniga numva nashaka kumuniga narinze ko ndi umukubite nk'ingume mita nibuka ko ari umukobwa ubwo ari ingume no kuniga umuntu se cyakwica vuba niki buriya mukubise ingume nyine yete nkari nawe njye kukubita amukubita nk'ingume mu maso uzuko ni hitamira hano so yakwatemo hahita habyimba gasanga isura yihisimera nka flat nyine banzumbira mwapfuye iki kintu nyine bigira ku rugo rwose uzuko kugishaka kumbaza ibyo bintu wabigihoreye erega yabimbwiye ndatungurwa nabo nanze ko mbana n'umuntu wane gumuntu okay ari ndaraje bwa buje rwo bwe zankumbaze z'ubugoryi komeza kugenda nyine tuwanshotora yari abyongeye usu na foto manzo kumukubita muho yubusa ako nyamara shwa gusanga rinda gukunda rego urukundo rego yumenye uko urukundo narabibonye abamo guhatiriza wose niwe hatirije kugeza igihe ukunde wenda na waracyahatiriza kibazo ngiye nza gusanga hari umuntu mufite muri kumwe simba ndarana hatirije simba ndarana kugiye kumukunda bandi rero baratandukanye mara mugira cyo wange drama sahari maragenda kandi nafashe uterara ku nzuzi inzuzi hariya neza hariya hara ku gahanga nongeye kwa ndubukira urubizi ko ndamenye cyane kandi abantu hano muri abantu benshi ari ku cyumba cyawe kirateguye oya narabwa muri njye manyine kuruka ku mutwi abantu bakuye nese ko nari bugutesha umutwe washire ko muri pa kibazo ahubwo ndashaka kandi baza ngakemana ibyo bibazo barufite no nkabona kuzaza meze neza cyangwa se kashanguza sa kurose ne naguze namashuka mashyashya wowe mashuka mayi muri hotel bari mu mugiti bazara mu nzu z'hotel mashuka mayi erega banyoreje ntuza aka video banyere ku hotel yako atwamwe kandi sumwanya w'iki wa mugore sinzi byose tubiganire ndetse ntabwo ejo zasaba kuri hotel tukaganira wamba ejo ngarabona mwicaye nta kibazo uretse wowe ibyanjye na turabiganira bofaradari urasaba kuri hotel n'amerekeza kwanza ngo amasaragiye ndamugeza uko wamerekeza
Ntabwo bamu gusenya. Nanubwo abaho kuvuga nabi. Uwo yarahatirije ararengera. Atangira no kujya ambwira ibintu nyine ntifuje no kukubwira. Akambwira ibintu bibi kuri wowe. Rero yavuye hano. Ariko ibintu bibi. Nyine yavuye hano. Ariko kuki yo nkubwiye ngo rinde yavuye hano bibi ntambara. Simba mushaka usundaza hano gukora iki cyamuzanye rero umunsi nyine ya usanga ndagira ngo wanze umbwire ikintu kimuzana hano ahaza nk'umuntu dukorana ahaza n'umuntu mukorana se n'inshuti yawe none wazanze turi inshuti ndi narinda nyine nuko ndayaje akazamo ibintu byo kwivanga vanga nziko muri inshuti ndabimenye gusa uzabwira inshuti yawe ngo numva umva nyine kubwira ubwo wubye yakuntumye ke nacyo yambwiye ngo ari kugusaba imbabazi z'ibyabaye byose gusaba imbabazi z'uburyo yakwitwayeho nanjye yansabye imbabazi yambwiye ko agiye guhinduka akaba umukobwa mwiza mukabana mu mahoro katazongera kujya kumenyera nawe nyine nawe yakurije ambwira ko Linda nyine ya ahinduka yambwiye ko yahindutse urabona yari amaze iminsi muri konje yambwiye ko arashaka kugaruka mu kazi ibintu byose ari amahoro nta kwivanga ntako so hari kirahe kijya kivamo igitoki Mani ntaga abantu ari ibirayi ntanubwo ari ibitoki uko nzi ko Linda atahinduka wowe se ukumbwiye ko waniganye utabiteguye nuko wari wabiteguye nyine umuntu arahinduka ntago umuntu ari inyamaswa okay ka tubitega amaso kandi kini nyine nawe wige kumubanira neza kuko mwese nimukomeza kujya muzana amayo matiko yawe utangiye kumbwira kumbana nawe nabi woye Ubusema naje hano nawe uko mbyishimiye. Nyine ndi kukubwira ngo mwige kubana n'isi. Sinakora ndi mu kazi se? None wowe ntabwo wishimira ko business yacu itera imbere. Nta nubwo nanabyanga. Nuko rero igakubana na Linda mu mahoro kugira ngo adukorere akazi. Twebwe nta zindi nyungu tumushakaho. Icyo tumushakaho ni uko adukorere akazi kacu. Sibyo? Kenare. Numubangamira azica akazi. Nica akazi nge nawe tuzaba turi guhomba. Sibyo? Kenacyo. Ntabwo nkubwiye nyine ngo ukore ibyo ashaka kuko baby come on byarangiye ntare ngiye kwitwara neza ubanze unsaze yego ngiye gusaza ubusa nawe utarunsarije ntabwo nagusazaga ariko nyine ntabwo Linda ntabwo ari umuntu wundi wakagombye kuba tuganira umwanya ungana gutya nyine jya kurya mu nzu wowe tuganira ngo se wariye wariye wanyoye Nani zo nkundo z'abana nge njya nzigira pe. Ntabwo ari z'abana. Ni z'abana. N'uzundi mabiyo uko isaha yo kurya ntigera urwe burye. Eh, ugomba kwita ku muntu ari urwe. Oya, kwitaho biri mu nshingano zanjye. Ako nanone singomba kukuzanira ibiryo ngo nkubwire. Urye.
Ngenda gusohokana ndajya kukwereka imodoka ku muhanda. Uruhinja se. Ngo gutetareka ukabimbwira. Yego mureka tetewe, jya kuryama. Zana jega jega. Jya kuryama ndakurebera export nirangira ndakubyutsuza ubikosore. Ngiye nta bitotsi mfite. Nago nkubeshye. Ngiye nta bitotsi mfite. Turabyibutse ngo ibyo yakoze ngashime. Turabyibutse ibyo yakoze ngashime. Nakubwiye ibi bintu byawe ibyo ushaka. Ibyo ushaka ahantu bitereka byo gutega abantu. Ntabwo ushaka kugira isuku umwana w'umukobwa. Reba ubu bakirambitse ahantu hose ubonye. Ntiyangara ni siko bose yatubwiye ngo tujye twisanzura. Kwisanzura? Mu bintu yakubwiye kwisanzura. Urikumva? Ntabwo yakubwiye ko hano ari urusengero ku buryo mu gitondo saa sita na nijoro aha ni urusengero. Nzi ko uri kuvuga nawe. Kosha. Umaze gucya uri kumva uvuye mu muhanda none nsigaye nanavuga ukansubiza yego yego sinzi impamvu uvuga nabi ko nta kintu kiri mba nakoze mba naririmbye gusa nta kindi kintu kandi buriya kuririmbira imana ni byiza aho abandi bayiririmbira ntabwo wazimye sinumvise akubwira ngo azakujyana kwa Ere sinzongeye kumva uri gusakuriza abantu nyine wanyari ahantu irajyanye na bose ubwo bajya guteka rero njya guteka ndashonje njyewe ko ufite ikibazo amaguru harya ufite ikibazo mu mutwe ufite ikibazo mu matwi ufite ikibazo he gituma usubirishamo umwana arasetse ndasuzuguye koko Mbese njye nari ndusuzugura. Muto, ndakubwira ngo ujye guteka ukambaza ngo wowe. Mwese ufite icyo kibazo ku gitaka itekera ngo ihe. He. Ufite icyo kibazo ku gitaka itekera ngo ujye. Ni wowe uri kumbwira gutyo? Ni wowe uri kumbwira gutyo? Ni njyewe. Wibagiwe uwo ndi we. Ndavuze ngo njya guteka kugira ngo mbabarire njye ntabwo njya ntabwo ngiye kugukubita ho mbabarire mbabarire njya guteka yinjye akunda utaza kunyiba oya nyine njye ntabwo ngende umudahuza uhora umuhuza ngende umuhuza aho umudahuza twagiye Yada ni mukubita uraza kuyiba. Kubita, none se ndakwishyura nyine. Kukubita. Nijye gukubita cya. Kwagiye. Ayeyeyeyeye. Rambushije. Oya namukubise. Nari namara. Nagukoze. Aha tega. Aha ndakwishe. Kandi uri umudahuje. Nyine njye nahuje. Ntabwo twahuje. Nahuje nagize uko. Wagize uko se none intoki twazihuje. Nagize uko. Kereka dukoresha ukuboko kumwe. Wapi? Ni ukugira gutya niba ugize urutoki tugahure. Twagiye nagukubise. Tega yine gukubise. Ndayishimije. Oya ntabyo kwishimisha turi gukina nose ndi kwikina koyota kanda kwishi shiraho neza ngobarire Mwagaze. Nani yeze zeje gusaba imbabazi. Ngashyira. Rambabaje. Mwagaze sibyo. Mwagaze.
wari kureka nkabanza nkaza kukwishyura ikintu gishyike inkubise. Kambise n'icyuya. Ariko naza kunyishyura. Ariko mwanagure. Ndeka. Mbase mubwire. Igishyi cyawe cyandana. Bimeze gute? Fresh, fresh. Kandi umubise kabiri inyuma, ubise rimwe none muri avuga ngo. Eh, rera ni rimwe rikubiyemo incuro icumi, uzi igishyu nk'ubise ukuntu kivuze? Ah, mba ye, ubise iki wangu ubise njye n'inyere. Ngo ariko nongere kwishyura. Ndonga. Ese butari guswati. Ngira nyine kugira ngo wishime. Uri yishyuye. Eh, sawa. None se. Ari kintu nashaka kubaza. Igihe se ka. Se ku muno birakariye. Oya, nabona birakariye. Nshaka kubaza isura byumva gute undi nkuru ariko tuze ngo ushaka kumbaza yine nayo nguteza amatwi yombi ura byumva gute njye nawe turamutse tubana cyari kubera iki se wese usimbuka ibintu byose biba mu rukundo ukahita ugwa kuri sije yo kubana biba mu rukundo bihe urukundo habaho kumenyana kabaho gukundana kabaho kwizerana akumva nakubwire ngiye ntucyuheho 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 ukagira ngo uvuge umuntu akakubaha ukagira ngo ngiyewe na murumuna wanjye twarihaye nta bintu by'agasuzuguro buri nambwiye neza nabiteka ariko nsuzuguye nta mikino ngiye burengewe nkihaye ishyo nkihaye byose utagira ngo twaje hano kugira ngo tuje kuba abakozi banyu twabikora no twubashye uko byumva ntabwo twaje hano kuba abakozi twese turi nk'abavandimwe bari mu ariko ni mwiha muzihe n'ingingo zuzuye basi at least bari hayi uwo munwa nawe kubita imbago wowe ngiye muto guswoguzwa uvuze ngo ndagaye imbwa itabikora uvuze ngo ndagaye mbita bikora kandi ubunakanoba nuko basi yangira ngo ndimubyagira ngo tumunyamahane nakunoba ngiye ntago nta n'imikino ngiye kubyumva bikore nimba wiyanze uvuga ngo so ongere wicire muri inunzu urikumva cyakugira ngo ngiye wamenyera bigakunda so ngiye narababaye so so ayiwe so umva muto nagukubita kuburyo uko gikinyinisha umva muto nakuniga wowe wakantu vaho numenye no ubizanye unyiyanza ngerangira ngo ndagutekera ngende umukozi wawe ha ndavuze ngo jya kutabyo ntetse akuma ntabyo ntete kandi nakurega urandaga kuri nda wangegera uri nda gasaguza ndagera ndavuze ngo icazwa hano inde ndekura ndekura ya no kajyo n'umuncuhe kandi uzangwa wakantu inde sugwa kuwundi kawo ari we wangwa ubona umuntu ufite uwundi wangwa umuntu yabana n'umuntu nagukubita igikweto wangegeraho buretse ibi byose ndabibrotse ahanga ndabivuga urabizi ndabivuga wantwara iki tewe ntabwo wankanga kabona kwica akantu kandi ukadafite amaguru kwigira gutya sawa shawe kuri ku imana bino bintu nubwo mba mbikora n'umwana ndamutinya subuyangwa moto natoragura amashashi byose si byabayeho neza nkubaze ndamutse nkubwiye ngo yego wajya kubibwira iwanyu bakabyanga uzi icyo wamaze kuba icyo kintu cyanakubwira ngo hoya ugahita nyine wumva yuko nasuzuga igitekerezo cyawe ahubwo wakabaye ubanza ukagenda ukabibwira ababyeyi bawe bakabyemera cyangwa se bakabyanga ukamenya ko ibyo urimo bishyigikiwe n'imiryango ntabwo mu rugo banga ikintu cyose nje mu nzu ikintu nshaka nyine ntabwo bashobora kucyanga kuko ntabwo wari wababwira ko ukundana n'umuntu ukuruta ok basi banza nyumve kubabwira aho ngomba kubabwira sibyo biracyagoranye mbese urumva nshaka gukora ishusho ndashaka reka mbona nagaruka umushinga ndashaka ahubwo wenda ibyo abantu bavuga byo maze kubimenyera sibyo ariko burya hari ikintu umuntu atamenyera iyo ushakanye n'umuntu cyangwa se ukundanye n'umuntu mukagera kuri iyo sije mugashaka kubana ariko famiye yaba iyawe cyangwa se iyanjye harimo nyine bamwe batamushyigikira bijya bikunda kugorana niyo
abantu ubwabo bakifatira imyanzuro yo kubana ariko nyine ntikabura. Ok subire kumubaza byanyabwira nkunda ku buryo wumva kubana nanjye nta kibazo biteye. Si icyo kibazo ni wakabaye kimbaza ntakikubaza none kugira nkibaza mbi. None se urukundo nguha cyangwa ibyo nkukorera ntabwo bihagije nk'umuntu ko kugukunda? Ni ko nkunda, ndabibona ko nkunda kandi nta nubwo nigeze ngaya ibyo ukora pe. Ako uba wumva uri tayari kwitwa umugabo wanjye nanjye nkitwa umugore wawe. Ok nsabwa iki? Ndakubajije nyine wowe ubyiyumvamo kubibona. Njya kubyiyumvamo mbyiyumvamo kubibona nsabwa iki? Nsabwa kubyemera gusa no kumva ndakucecekeje. Ni uko urimo avuga ibintu wumva bishaka gusenya urukundo rwanjye nawe. Ntabwo byarusenya nyine ariko nanone urukundo ubundi rwubakwa n'ibintu byinshi ariko icy'ingenzi cyane ni ibiganiro. Iki gihe kitabayeho ngo tubiganire nta nubwo twaba turi mu rukundo. Kenari niyo mpamvu nanjye nabanje kuza kukubaza ese ubyumva ute turamutse njye nawe tubana? Njye ku ruhande rwanjye byanshimisha. Reka tubigerageze. Banza nyine ukemure icyo ngicyo. Banza ujye iwanyu ubaganirize andi babikunda. Ntabwo nshobora kukwanga gukora icyo ukunze cyangwa icyo wahisemo. Inshuti zawe se nize kwanga cyangwa zitakuvaho? Inshuti? Ubuse sinabona undi muntu ugahera kuri Rafiki. Oya ba Rafiki n'inshuti zanjye ntabwo babyanga. Reka nkubwire inshuti uhura n'umuntu aho kubera inshuti ahubwo inshuti ya nyayo niyo ugomba guhitamo. Inshuti za nyazo zanjye izo zamaze guhitamo kandi zamaze no kwemera. Nta kibazo tugamishe. Beura Films is back. Ubu noneho ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi kuko ya filime mwakunze muri benshi irimo ibyamamare mukunda cyane Ibara ry'urukundo series. Ibara ry'urukundo series iratangira gusohoka kuwa kane aho muzajya muyikurikira kuwa mbere ndetse no kuwa kane ni kuri channel ya iPhone Films. Mukore subscribe dutangirane kuko noneho ni moto moto ndabarahiye. Birashoboka ni Kinyarwanda niba ari ukuntu nari ngukumbuye. Aho usubiye ngo nawe wenyine wari unkumbuye? Ndumva amazi atari kukuvaho. Aya kwishyura inkunga akabye nawe rwose nawe urazindutse kweri ubu urabuze amahoro utambonye utimeka reka amazi ujye kumureba rwose. Gusura ntabwo byari bivuga ko turarana. Aha mfite ikibazo cy'ikunyi hari ahubwo reka nkubwire. Nkubwire bashire nkubwire urantega amatwi njyewe buraga kuba iyo nzi ko mfite akabazo kari kunderanja ku mutima wanjye hakiya mubonanye n'amahoro ngira ikintu we cyaba cyiza kuderanja ku mutima niyo mpamvu zindukiye ku mayoga. Ariko se reka mitsingi se wayikura he mitsingi ziri aha ngo zirumva uko kuvita icyaka kingana iki ku buryo muri iki gitondo kingana ngo umwenzi waga narenze kumbe nawe urabizi hariya no kunywa amakawa ukanywa ibyayi amata nicyo ariko ukabyereka aka ni aka kinyarwanda k'umwimerere rwose. Ariko kumbe mitsingi nyine mba nkubwira shaka nta nari nkukumbesha mbese uwo wambaye ufite ikibazo cy'uko uzanyiharira wese ko ari uwanjye ko ari umugore wanjye wumva nkubwira ndashaka kugira ngo njye muri mudu neza uri kumva kugira ngo njye muri mudu neza kabisa numve feelinga urukumbuzi nari ngufitiye nk'uko twaba tugahanagura ibibazo biri mu rugo rwanjye nawe. Asa dufitanye se gusa urabiyoyo kandi ikibazo cy'inguzanyo urimo wiyumye bibaza ko njye nasinzira nzi ko umugore wanjye wari kumutume bamutumagiza bamugira gute bamwishyuza kandi reka nawe umenye ko nta mutima utari hamwe. Sha ntabwo mpuje pe singiye kukubeshya mva reka nkwereke aho ni bande kandi batangiye ubwo ibyo ni ibikindi kumva mesaje nawe nukagira inoze basi ubabwire ko wageze mu rugo mba nkubwire sheri reka nkwereke ubu nuna nuna tugiye guhagura tujye kuri banki tubarishije deni urimo izinguzanyo iyo nguzanyo bafashe bakanga kwishyura ni ishuri bive mu nzira rwose. Shiri? Yes. Ugiye guhita wishyura? Of course.
none nabo ndumva natuma ngo uhangayike city yacu aniva levator yes tugiye kugenda tujye kuri banki urebe deni ryose ibyo bintu bivuze gutuma njya muri mundi yo kugura ukundo n'ingufite no kumbisa ugashira rwose tukajya mu rugo tukenjoyinga tugasohoka gisenyi tukande I'm not going to be able to do it. Wowe ufite ikibazo kituragenda dutuba kuri banki maze kwishyura ibyo by'amafaranga twe tujya mu rugo tuenjoye cyane nose wow very nice kamanze ngire ugire uteseka ya kugira ibyo nikiza ndumva byo yavuze ko nzetse cyane umva gira vuba nyine uze uze tubitira amagara ko nawe uzi mpamvu bataragwa kandi wange ntabwo njya mu nzaga shit ah nakora se n'agacyayi sha aka Afrika niti eh ahubwo bagore cyane eh ugira vuba rero se tugire I'm going to go to the house. Uwe.
Ya, nah, ibu kagak. Nunggu syahaja.
uracyafite mu mutwe cyane. Uyu mukobwa se ko nta mumenye? Ni mukobwa witwa Naki kwa uri Canada. Ntutwamenye niki? Gusa ni umukunzi wanjye. Wow. Nishimiye guhura nawe. Urabizi maze gukura. Ubu se urumva uri umuntu w'umugabo? Ndumva ndi umuntu w'umugabo nashinga urugo. Ngo? Nashinga urugo. None turi dutegura n'imikenyero. Cyane, ari nayo mpamvu naje mu Rwanda. Kugira mbe nakorera ubukwe bwanjye n'umukunzi wanjye Naki. Mu rugo ni hehe? Aha tukibane i Kigali. Ora ngo se bidicoce umuntu nkuri yagucika te kwina uzikunyenye no kumufata nkamwihandira ngavuze induru abantu mfuta bagahurutse ngiye ndi gicucu uje nako gicucu navuze nkoze ibintu bitabisobanutse umuntu yakwije amafaranga nakuri uramubonye nari kumuzenguruka n'umuntu aho ndinjawe nawe nariwe neza ngahita mugwira nashaka bakamugura hejo cyo bagira gamane n'abantu sinzi ko babaye ziko umukobwa bwari wari isaso Nyesa nsaza ndi nisaso. Namara ndamubonye kuri ni Naki. Jeff. Ari hiwe muri kundi. Niba ikiri kumbwira uwo muntu ari hiwe warukuye. Ndamubonye uyu mugabo ntabwo ari kwemera ko mbonye Naki. Ndamubonye ari kumwe na gahungu kare ishye n'inzara. Nyine Naki uri kuvuga rige ko nawe ndi kubona uramubonye uramubonye ari. Ibyo nagiye nukaje ambwira ngaramubonye turamanuka kuri parking isagara mu ntawo nta muntu hari. Niho tsambwira Naki umubonye he? Ndamubonye ari kumwe na gahungu ndabigusobanura neza. Cyo bikora yabaye mwiza? Mbega umugore kwasa? Inota ari kuzityo hamoko. Muzi cyo nzi cyo nuko umukozi wa natubwiye ko abantu bavuye mu hanze. Aha. Umukobwa n'uwo mutipe. Ntabyemeje. Yabyemeje ngiye ndashaka ubu. Uramubonye ubu? Sinzi ndavugisha iki ko. Ngiyewe Naki ndamubonye. Che. Sengira n'icyo. Mwere mwana mama none se ko umujura gucitse. Ura n'izindi. Ntabwo mbwira kutanga inzoga ukaba winyweye gucu. Korora karate. Ahubwo se niba ukunda kwahita bihorobye. Ni byo bitaguhorobye. Waza umutetsi cyo. None se. Uwo muntu bari kumbwira ko kavuye hano. Hano hari abavuye abantu benshi. Ni umukobwa w'igikara. Muremure. Aho ndi nakubwiraga. Unanutse. Wari wambaye ikanzu ari kumwe n'umutipe wambaye ipantaro n'ikoti ry'ubururu. Umwe nakubwiraga. Yari ari hano? Yari ari hano se? Yari ari hano. Si ababyeyi? Oya, ntabwo mfite. Sorry. Bijya bibaho ko abantu babaho bakanagenda nyine ntago twese twagira amahirwe yo gukomeza kubaho. None se ko numva Naki adafite ababyeyi kuki wahisemo kuza gukorera ubukwe mu Rwanda kandi ubizi ko ababyeyi bawe bari muri Canada? No, impamvu naje gukorera ubukwe mu Rwanda nari mbakumbuye mumbe n'umuryango wanjye. Ni ukuvuga ngo ibyishimo ndashaka ushaka kubima n'indi famiye yose ubundi mama wawe akazabireba ku mafoto cyangwa nawe azaza? Nawe azaza. Oke nose Naki ya umuhungu wacu uramukunda iki? Ubisetse ariko isoni kubi kuganira n'umuryango we. Oya, njyewe nyine nk'uko yabikubwiye ndi anti we kandi kuva kera njye wakunze kumurera nyine anyisanzura niyo mpamvu buriya nahisemo kuza kunyereka ibyo birori. Namukundiye byose. Nzabikubwira adahari. Ni ibanga. Murasubira kuri hoteli cyangwa mahita muza mu rugo? Bari gusura kuri hoteli gufata ibikapu. Ubwo ndaza kukubwira niba turi buze cyangwa turi bugume kuri hoteli. Urumva nyine ntabwo nta muntu utegurira ubukwe muri hoteli. Yeah. Ikindi iyo uri kure ntabwo mba nizeye umutekano wawe. Ndashaka ko tumarana n'igihe turi kumwe kuko ufite experience ihagije kundusha. Nanjye ufite amakuru menshi cyane ariko ntabwo nayakubwira no mu kazi. Bisobanura ko oya amatsiko wiyagumanye bisobanura ko ugomba kuza nyine nkarara mubwira inkuru z'imyaka itanu yose umaze udahari. Ok, nta kibazo ndaza.
musanze rero nta nundi mukozi urahanga ubuse ntago ndi bubakiriranga ya nakibaza uyo nkuko bibs twagifitemo umuntu umwe twagifitemo umuntu twari tugifitemo undi munsi so turasohokamo ntacyo none se wambwiye amazina basi ibyo bintu muri kunsaba biri inyuma y'akazi cyane uzi ko rwose amenye ko tunabivugana abantu kandi uyu muntu turashaka kumenya amazina ye tubabare mukora ntabwo byemewe sha reka nigira nkubwire ese kuri kuduhunga reka nta kibazo ntabwo ndi kubahunga nuko none ntabwo ndi kubahunga tuganire agarara n'ubwoko tuganire nk'imfura si byo urabona uri umukobwa ukora hano si byo kandi waje gushaka amafaranga waje gushaka amafaranga rero nuko ugomba kuyakoresha kandi n'abavandimwe neza bafashe si byo ushaka cyose turagikora izi mpamvu bidashoboka se nshobora kwemera ngo ayo nkahita mbura akazi uwo muntu nundi turi gushaka ni umuvandimwe wacu rero hari ahantu twari tugiye ntabashije mu miryango si ubwo umuvandimwe wawe oya none si ubwo niba twe twaramubuze twatumenye ko yari ari hano wavuga izina rye byibura ntabwo byemerewe n'ukuri nta bari kubumva umukiri kubitera inshuti yanjye bari kumpakanira ngo simubonye pe kandi njye namubonye nka basi duha amakuru aza hano ryari basi ibaza umuntu wese aje kubaza amakuru y'umukiriya basi tubwira aza hano ryari twebwe twenyine ntabwo uretse uretse ngo reka mumuganirize njye ntabwo nabaga naho si byo nabaga hanze si byo uyu ni umudiyasipora we mwiza mfite amafaranga ahagije wakubita nk'amadorari 300 mushyireho na senka niyo naguha 400 ukadufasha yavunje mu manyarwanda yumve amafaranga menshi ntavuga wakorera umwaka hano hafi miliyoni bitekerezaho neza cyangwa se wenda niba umusore umwe na 500 yaguha ariko ukadufasha tubabare rwose ahita aguhana nimero ye ntugire ikibazo rwose kandi uzajya n'ikibazo kuko nugiye gukora imishinga inaha ugiye gukora kampani ushobora guhita nkwaka akazi kawe ukaba nk'umukono nawe cyangwa ugashaka ndabyizera gute se ko bitari bugere kuri bose ntabwo turi abana kuko ntabwo twabikora ntabwo ari na kamera icyo dukeneye ni uwo muntu gusa tukamubona nta kindi naho ibyo kuba twaguteranya na bose kandi tumuha nimero cya gihuza uba uri muri amerika mujya muvuga cyane wajya umbwira utubazo wamubwira kuri watsapu akohereza telefone ayipadi tubakobwa mu kundi